Ndagushimiye kandi wowe ngo ikaze wo ukomeje gukurikira ibiganiro bya Rwanda News 24 ikugezaho amakuru meza cyane ndetse n'ibiganiro byiza biba byuje ubwenge kugira ngo umenye amakuru yo hirya no hino ku isi muri rusange. Kugeza ubu ngubu rero hari kwibazwa niki cyaba cyarateye abanyamahanga baba impirimbanyi mu guhakana Jenoside ndetse no kwijundika guverinoma y'u Rwanda. Bahuriye kuri byinshi na abanyamahanga bakunze kwitwara nk'inararibonye ku Rwanda nubwo muri bo nta urarukandagiramo kuva mu myaka 2026 ishize. Bose bakirensa Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse unasanga baracuditse n'abarwanya leta y'u Rwanda n'ab'imihanda yose. Ibibazo bibazwaho hanze aha ni byinshi ariko ibyibanze ni ukumenya icyateye burumwe kwijundika leta y'u Rwanda. Abo bantu se ni bande muri rusange, niki cyabibateye? Abanditse ibitabo bisebya u Rwanda cyangwa bihakana Jenoside yakorewe Abatutsi bitabiriye cyangwa bateguye ibiganiro mbwirwaruhame bikerensa Jenoside yakorewe Abatutsi? Banditse inkuru nyinshi ariko zose zifite umujyo umwe ku Rwanda. Hari bamwe mu basesenguzi bagaragaza ko ibyaba banyamahanga ari bimwe mu byo kwishakira amaramuko gusa, bityo ugasanga barabonye mu kurwanya leta y'u Rwanda ariko karyo kabo ko kwishakira umugati, ariko hari n'ababibona ukundi. Nkuko nari mbikubwiye rero, iyi ni Rwanda News 24, tukaba tugiye kugezaho urwo rutonde rw'abantu bijundika leta y'u Rwanda bakanahakana Jenoside ariko ari abanyamahanga. Uwambere ni Flip Lent Jens ni umubirigi wigize inzobere ku Rwanda, aho usanga ikintu cyose gisebya u Rwanda batamuhaye rugari ngo asesengure uko yumva ibintu bumva batanyuzwe. Ni umwe mu bantu bakurikiranye cyane u Rwanda mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe 1994, ndetse inyandiko nyinshi zigaragaza ko ari we wayoboye itsinda ryanditse itegeko nshinga ry'u Rwanda mu gihumbi kimwe 1978. Lent Jens yakomeje kuba umuntu wari hafi w'ubutegetsi bwa Juvenal Habyarimana, ku buryo ubwo RPF yari ikajije ibitero byo kubohora igihugu mu gushyingo igihumbi kimwe 1990, ubutegetsi bwe bwohereje amatsinda abiri, rimwe rigenewe Uburayi irindi Amerika ya ruguru. Ayo matsinda yagombaga gushakira Habyarimana ubufasha no guhangana n'icyo bitaga incengezamatwara rya RPF. Icyo gihe Lent Jens yari mu itsinda ryagiye i Geneve mu izina rya Perezida Habyarimana, riyobowe na Ferdinand Nahimana, ryagiye muri Amerika Jaruguru riyobowe na Dr. Leo Mugesera uheruka gukatirwa gufungwa burundu uba barimo kuburana mu bujurire. Nahimana we yakatiwe gufungwa imyaka 30 nyuma yo guhamwa no kugira uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Yabaye umwarimu muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda i Butare ndetse ni umwe mu bashinze Radio RTLM yamamaje ibikorwa by'urwango n'amatwara yo gukora Jenoside yashinzwe n'abarimo Fersier Kabuga ufungiwe mu Bufaransa. Umusesenguzi Tom Ndahiro aheruka kwandika ko aho kuba Lent Jens mu busesenguzi bw'inzobere mu Rwanda ari umwe mu bacurabwenge ba Jenoside yakorewe Abatutsi kimwe na Ferdinand Nahimana ndetse na Leo Mugesera. Ibyo byose ntibimugira inzobere mu Rwanda rwa nyuma ya Jenoside, ahubwo ibikorwa bye bishobora kugaragaza urwango afitiye RPF Inkotanyi yakuyeho ubutegetsi yakoreraga bwamutoneshaga. Umuntu wa kabiri ni Peter Verlinden, akaba ariwe munyamahanga wa kabiri ukomeje kwijundika leta y'u Rwanda. Umunyamahanga Peter Verlinden ni umubirigi ariko ufite umugore w'umunyarwandakazi Marie Bamutese, bombi bazwiho gutangaza inkuru zipfobya Jenoside yakorewe Abatutsi zikanashaka kumvikanisha ko habayeho Jenoside yakorewe Abahutu yakozwe na RPF Inkotanyi. Byoroshye kumvikana ko impamvu Verlinden yibasira u Rwanda bifitanye isano n'umugore we yashatse w'umunyarwandakazi, aho amakuru ahamya ko yanihinduye amazina kuko iwabo mu Bugesera mu kagari ka Ngenda bamuzi nka Marina Bamurebe. Verlinden yakunze kuvuga ko ababyeyi b'umugore we bishwe na RPF
ko se wa Bamurebe yishwe muri mata 1994 ageze mu Ruhango, nyina akicwa atahutse avuye muri Zaire muri Nyakanga 1997. Ni mu gihe amakuru avuga ko yishwe n'uburwayi mu gihe ubwo buhamya bufifitse yanabutanze muri filime itaravuzweho rumwe yitwa Rwanda Untold Story yakozwe na BBC. Bamurebe wari ufite imyaka 12 hamwe n'ababyeyi be bavuye mu Bugesera bagana Izagire. Se yitwaga Tarisisi Sempura ngo yishwe mu mpera za mata 1994 ageze mu Ruhango nk'uko Peter Verunden abivuga, ndetse ko bishoboka ko yishwe na RPF inkotanye. Nyamara hari amakuru ko yaguye mu Ruhango kubera igicuri yarwaraga, bananirwa kumugendana arasigara ntiyanarenga ako gace. Nyamara amateka y'urugamba rwo kubohora u Rwanda agaragaza ko ingabo za RPF zageze mu Ruhango mu mpera za Gicurasi 1994. Verinden ahuza neza n'abandi bahakana Jenoside ibintu adatangira ibimenyetso ko hari abasirikare ba RPF babaga mu nterahamwe, ibintu byashyize urujijo ku buryo interahamwe zari kwica Abatutsi barimo bene rwabo. Umunyamahanga wa gatatu wijunditse leta y'u Rwanda kandi unahakana Jenoside bamwita Judy Lever. Judy Lever ni umunyamakuru ukomoka muri Canada umaze kumenyekana cyane mu bikorwa byo guhakana Jenoside yakorewe Abatutsi, by'umwihariko mu gufata amabi yose u Rwanda rwanyuzemo akayagereka kuri RPF inkotanyi, yagize uruhare mu guhindura icyerekezo cy'igihugu. Uyu yanditse igitabo yise In Praise of Blood, The Crime of the Rwandan Patriotic Front. Avuga ko iperereza yakoze mu myaka isaga 20 yasanze RPF ariyo yatangije Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse inakora y'Abahutu. Ni ibintu avuga ko ashingira ku buhamya bwatanzwe n'abantu badatangazwa n'inyandiko zitagaragarizwa umwimerere. Avuga ko yahawe mu ibanga n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda. Bamwe mu basesenguzi bagaragaza ko ibi bikorwa akenshi birangajwe imbere n'inyungu bwite zijyanye no gushaka amaramuko kurusha kugaragaza ukuri, byose biri mu nyungu z'abagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi cyangwa izindi nyungu batumbereye ku rwego mpuzamahanga. Umuntu wa kane ni Patrick Mbeko. Patrick Mbeko ni umunyamakuru ukomoka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ufite ubwene gihugu bwa Canada. Iyo abanditsi bamwe bamusobanura bavuga ko ari impuguke ku bibazo bya Afurika by'umwihariko mu karere k'ibiyaga bigari. Kimwe n'abandi banyekongo benshi, Mbeko ni umwe mu bakomeje guharabika u Rwanda bakarwitirira ibibazo byose byugarije igihugu kinini cya kabiri muri Afurika, ni kuvuga RDC cyangwa se Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ubu ikibazo kigezweho ni ubwoba tererwa Dr. Denis Mukwege kubera ubusabe bw'uko muri RDC hashyirwaho urukiko rwihariye rwakurikirana ibyaha byakorewe guhera mu 1996. Igikorwa avuga ko ashingira ku myanzuro ya mapping report u Rwanda ruyikemanga byinshi igaruka ku byaha byakorewe muri Congo hagati y'1993 2023. Mbeko yashinjwe kenshi kugira uruhare mu guhakana Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse inyandiko yiheruka ibikomozaho ubwo yavugaga ko ifatwa rya Kabuga ko habayeho gukabiriza ibintu mu bitangazamakuru kurusha ukuri kw'ibyo ashinjwa. Ni inyandiko yise Francier Kabuga Genocide Rwandais entre divagation médiatique et réalité des fins. Yasohotse muri Spartic News ku wa 22/2020. Agaruka kuri ICTR yashyizeho impapuro zifata Kabuga. Kubwe ngo amateka ya Jenoside muri icyo gihe yarangijwe kuko abashinjacyaha batabashije kugaragaza ko Jenoside yateguwe n'ubutegetsi bwakuweho. Mbeko avuga ko Kabuga azira ubusa ku buryo n'imihoro yatumijwe mu mahanga yakoreshejwe muri Jenoside nta kigaragaza ko yaguzwe ariyo kwica Abatutsi kuko abantu benshi babaga bayitunze mu ngo zabo.
Umuntu wa gatano ni Charire Onana. Charire Onana ni umunyamakuru ukomoka mu gihugu cya Cameroon ufite ubwenegihugu bw'u Bufaransa, wakunze kugira uruhare mu bikorwa bipfobya Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Umuryango w'Abanyarwanda baba mu Bufaransa uheruka kumujyana mu nkiko ugaragaza ko guhera kera na kare yakomeje guhakana Jenoside yakorewe Abatutsi ku buryo wagira ngo ubuzima bwe yabuhariye icyo gikorwa cyo guhakana Jenoside yakorewe Abatutsi. Onana yigeze kuvuga ko Jenoside yakorewe Abatutsi ari cyo kinyoma kinini cyakozwe muri Afrika. Ni umugabo wigaragaza nk'impuguke ku Rwanda, nta mateka yarwo azi, ku buryo ibyo akora byagiranwa nk'amaco y'inda. Kubera uburyo ibinyoma bye byamaze kujya hanze, umunyamakuru wa BBC ishami rya Afrika mu rurimi rw'Igifaransa Jacques Matandi Diambi aheruka kwirukanwa azira ikiganiro yagiranye na Onana. Ku wa karindwi Gashyantare, umunyekongo Diambi wakoreraga muri Senegal yakiriye ibaruwa ivuye ku mwanditsi mukuru imuhagarika ku kazi, ivuga ko yirukanwe kubera amakosa akomeye yakoze. Onana niwe wanditse igitabo ku Rwanda kirivuga kuri Operation Turquoise yise Rwanda à la vérité si Operation Turquoise car les archives parlent. Uwo mwanditsi kuva 2002 yaranzwe no kwandika inyandiko zipfobya Jenoside yakorewe Abatutsi. Charire Onana yigaragaje nk'umuhakanyi aho ashinja ingabo za buhoye u Rwanda ziyobowe na Perezida Paul Kagame gukora Jenoside ebyiri no kuba inyuma y'ihanurwa ry'indege rya Perezida Juvenal Habyarimana ku ya gatandatu Mata 1994. Avuga ko ariyo yabaye imbarutso ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ndagushimiye cyane wowe ukomeje gukora subscribe, share ndetse na comment kuri Rwanda News 24 ikugeza amakuru meza ndetse n'ibiganiro byiza biba byuje ubwenge muri rusange. Ndagushimiye.